Kera habayeho umwami abyara umwana w'umukobwa akaba mwiza cyane. Umwana baramurera arakura aba inkumi. Amaze kuba inkumi bakaza kumusaba akanga ngo azasanga umusore udafite inkovu ku mubiri. Bukeye umusaza araguhagurukira ajya ibwami. Agezeyo afata igihe acumbika ibwami. Nuko aza kubwira umukobwa w'umwami ati, mwana wanjye, niba ushaka umugisha, enda iyi nkono n'iki kibabi cy'itabi, ugende ucyumutse utekere itabi, maze ushyireho igishirira unzanire. Umukobwa aribwira ati, sinakwibuza umugisha wizanye. Aragenda atekera itabi, aramuzanira, aramuhereza. Umusaza amufata ukuboko. Umukobwa arasimbuka, aramwiyama. Umusaza aramubwira ati, mpereza itabi, bwiza budashira, bibero byanjye by'inyange, umubiri wariboye, uwakurongora nawe yaramuka ari mwiza. Umukobwa akaza yegera iruhande rw'umusaza. Umusaza yajya kumufata, umukobwa akamwitaza. Umusaza nawe agasubira muri ya magambo ye. Umusaza uko yamubwiraga ngo namuhe itabi, niko yagendeshaga umugongo yegera inzu yari acumbitsemo ibwami. Umukobwa uko yamukurikiye ashaka kumuhereza inkono y'itabi, agera mu nzu y'umusaza atabizi. Umukobwa ngo agere mu nzu, umusaza aramufata. Umukobwa nawe ugikurikiranye kugira umugisha, ajyana inkono y'itabi ku buriri. Umusaza aramusomera, aramurongora. Mu gitondo umusaza abyuka yavuyemo umusore utagira uko asa, nta nkovu n'imwe ku mubiri we. Umusaza akira atyo. Umukobwa nawe abonye uwo musore adafite inkovu uko yabyifuzaga ati, nasiga ibi nasanga ibihe. Amaherezo umukobwa agira umugisha atyo, arabyara aratunga, aratunganirwa, hahera umugani.